mugoroba kuri wa kane Société Edenikeya isanzwe itanga serivisi z'ubwishingizi ikaba yapanze umugoroba wo kulaunchinga ino sosiyete mu ruhame. Ni umugoroba wabereye hano mu Kiyovu kuri Noriskin, ariko ikintu gitangaje nuko Edenikeya ubundi yari isanzwe ikora inatanga zino serivisi. Edenikeya ubuyobozi bwayo butangaza ko nibura batangiye gutanga zino serivisi guhera mu mwaka wa 2020 aribwo Edenikeya ubundi yashinzwe. Gusa haje gukama mu nkokora n'icyorezo cya COVID-19, ariko nyuma muri uno mwaka urebye guhera mu kwa mbere nibwo abakiriya benshi batangiye kwigana ndetse banatangira no kubona ko bishoboka. Edenikeya ubwayo inatangaza ko nibura bitewe n'icyizere abanyarwanda bakomeje kuyigirira, ifite gahunda yo kwagura imikorere ikajyana no mu bindi bihugu byo muri Afurika y'Iburasirazuba. Ku ntangiriro ntibajya mu bindi bihugu byo muri East Africa cyangwa muri Afurika y'Iburasirazuba. Ubuyobozi bwa Edenikeya bukaba butangaza ko nibura bazahera mu gihugu cya Kenya. Twe turi Shoro TV, turahakubereye, tugiye gukurikirana kino gikorwa cyose, ntucikwe. Hano tukaba turi kumwe n'umuyobozi wa Edenikeya Kevin, ariko ni Shoro TV nk'ibisanzwe kubera ko tugenda tuganiriza abajene bagiye batandukanye cyane cyane muri siporo ndetse no mu myidagaduro. Gusa ariko ibyo bintu bidafite ubuzima kandi bufatika nta kintu byayivuze. Ariko ikintu cya mbere nashaka kubabaza cyangwa nibazagaho, mumaze imyaka ibiri mukora Edenikeya, imaze imyaka ibiri mukora, muri iyo myaka ibiri n'urugendo rwari rumeze gute? Mu by'ukuri muri ino myaka ibiri ni igihe twateguraga gutangira, twatangiye kampani twayandikije mu 2020, ariko dutangira operasiyo mu 2023 mu kwa mbere. Nibwo twatangiye kubona abakiriya bacu ba mbere, kuko mbere twatimo turategura dukora recherche, tubona uburenganzira, tunashaka n'ibindi byangombwa bikenewe byo kugira ngo dutangire mu isoko ryo mu Rwanda. Iyo uvuze isoko ryo mu Rwanda, byanze bikunze ko nuko hari n'ahandi hantu mwakoreraga. Edenikeya iri mu bihugu bingahe? Mu by'ukuri twatangiriye hano, noneho twatangiye gukorera recherche yose twayikoreye hano, ariko tugamije no kujya mu bindi bihugu. Ubu turimo turategura kuzafungura Edenikeya Kenya nko mu kwa gatanu umwaka utaha, niho nanoneho tuzaba dukomeje gukora bitewe n'ibyo tumaze kwiga, tumaze kumenya ibyo turimo turakorera hano mu Rwanda. Kuvuga ngo Kenya, ubwo nuko byanze bikunze ari byakunze hano mu gihugu cyacu, mwifuza no gusangiza abantu mu gihugu cya Kenya. Abanyarwanda, ni ibintu ni Edenikeya kubera ko yaje hari izindi insurance companies zihari kandi zinakomeye. Mu mezi umunani mumaze mukora, murabona abanyarwanda bari kubyakira ku rwego rushimishije ku buryo mwatangira no kwagura, yenda bikareka kuvuga ngo Edenikeya ni y'Abanyakigali gusa, ndetse no mu ntara mugakorana n'ubwo bukangurambaga ku buryo Edenikeya ari butangiye kwikorera? Dukorana n'abantu bose mu gihugu. Mu mezi icyenda tumaze kugira nibura abamambure barenga 500, bigaragara ko abanyarwanda barimo baritabira gushakisha ubwishingizi bwo kwivuza. Nta nubwo dukora kwivuza, dukora no gukumira ku ndwara zitandura. Dufite abo bakiriya bose. Mu by'ukuri abanyarwanda bamaze kumenya ko ubuzima ari ubwabo, aribo bagomba kubungabunga. Tukaba turimo turabona ko abanyarwanda babishishikarize, kandi ntabwo ari abanyarwanda gusa, dufite n'abandi banyamahanga bakorera mu Rwanda nabo tubasha guha izi serivisi zacu. Natwe turi muri abo banyarwanda bakoresha buno bwishingizi bwanyu. Hanyuma dusoza, umunyarwanda uri hariya wacikanwe no gukoresha Edenikeya cyangwa utaragira ubwo bushake bwo gukoresha Edenikeya, ni ikihe kintu wamubwira dusoza? Ikintu twamushishikariza ni uko ubuzima ni ubwawe nk'umunyarwanda, nta wundi muntu ugomba kubumenya atari wowe.
twebwe icyo tuza tugushishikariza ni ukureba ukuntu ubungabunga ukanabumenya neza ukamenya n'ukuntu wabaho neza kugira ngo n'ibindi byose ukora bishamikire ku buzima bwawe bwiza. Twebwe twishimiye gukorana nawe kugira ngo ubuzima bwawe bubashe kumera neza noneho ubashe no gukorana n'igihugu ufite ubuzima bwiza. Ibyo nibyo twifuza ku Banyarwanda bose no kugira ngo dukorane n'abapartenaire bacu bose dukorana abahuza bikorwa ko dukorana n'amahopitale n'amafarmasi nabo tukabateza imbere kugira ngo igihe baduhaye serivisi nabo tubishyure ku gihe kandi banozwe na serivisi ntibinubire kubona abakiriya bacu kubera ko nabo ibibazo byabo twabashe kubyakira kandi nabo bakatugana tukabasha kubafasha mu buzima bwabo. Igikuru udafite ubuzima nta ibintu byose dukora bishamikiye ku buzima bwiza imibereho myiza. Murakoze cyane. Murakoze cyane.